Umwenyura ntamware, umwari w'imico myiza. Ariko kandi benima, wabonye ko umwari wacu yagize akamwenyu kagaragara no ku maso. Ariya ntago ari amarira, ni akamwenyu kagaragara no ku maso. Niyo yaba yo ngo umukobwa utarira buriya ngo ni Yaba umukobwa utarira burya yabaga n'ihene. Burya ngo yabaga n'ihene. Ahubwo ntabwo yayibaga, ngo yayitega n'umutego. Benima. Ariko buriya ngo umuntu urira aba afite ikimurimo. Kandi kurira kuriya si uburyarya, ni amarangamutima mvamutima agaragaza ko ntahaguhisha. Wumvishe ijwi bazanyemo umuhanzi akora mu muhogo, akamuha ya njyana y'urubogobogo umeze neza cyane. Biriya byagaragazaga Imukoraho. Byagaragazaga ko yahiriwe n'umuhogo. Ariko kuvuga menshi kuri twe wenda. Kaninyana munya incuke zimukwa mu nda, wawuzura ntuzitse. Ngwino ikibunge, igaruka ikibuza bwe, ngwino umukobwa nkunda. Ati ngwino ikibungenge, ikibuzamwenge, imenagitero. Ikibungenge, iyo uvuze ngo ngwino ikibungenge, ukongeraho ngo ikibuzabwenge, uba ushatse kuvuga umukobwa wihariye mu bandi. Ahangaha rero umwe mu basize abahanzi bakomeye cyane bita Victor Rukotana ati uyu mwanya muwume tuwugendemo ingendo imwe yitwa iy'inka y'inyambo. Iyo ngendo nituyimuha ntacyo biba bitwaye. Tumuhe umwanya we. Nuko nuko. Ngwino se nyiramihanda, icyo garuka nzobe idahanda, igahanda abasore kunda. Nyambebe nyanzi, nyambika ndusha abandi, inyambi ihatse ibigarama. Nyamwo. Karina Salt, Salt. Bimeze bite? Kumvira mu ifoto. Bimeze bite? Tarawo.